稣你为受的阿主你有推过的人你没把把路你别Yesu ashimwe bene data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana ni umwanya dukunda ijambo ry'Imana murabizi ko rifite uruhare runini mu buzima bwacu kubera ko twararihawe ngo rituyobore ririmo inama nziza ririmo byose dukeneye iyo turyumviye tubaho amahoro rero mwakoze kuza mu nzu y'Imana intambwe zose mwateye Imana izibahera umugisha kubera ko Imana irabikunda Imana ikunda ko tuza mu nzu yayo nk'uku tugaterana tugasabana nayo ni umubyeyi mwiza itwitaho Imana rero ibaho umugisha kubwo intambwe mwateye rero tugiye kumva ijambo ry'Imana ariko mbere yuko nsoma ikimana yampaye uyu munsi reka tubanze dusenge Mana turagushimye kubera umunsi mwiza waduhaye wo kuguhimbarizamo uyu ni umunsi mwiza uyu ni umunsi tuzi imbere yawe Mana kandi tukahabonera ibyiza tukahabonera amahoro tukahabonera umunezero tukahungukira tukumva ijambo ryawe Mana kandi tugafashwa na ryo wakoze rero kudushoboza warakoze kuturinda iminsi yose itambutse kugeza magingo aya wakoze mwami kudushoboza kuza mu nzu yawe wakoze kutwumva wakoze ibyahabereye byose Mana tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe mitima yacu iciye bugufi ngo twakire ijambo ryawe mitima yacu iroroheje Mana ngo twumve icyo uvuga turasabye Mwuka Wera ngo aze adushoboze gutega amatwi cyane no gusobanukirwa ubushake bwawe urakoze rero icyubahiro cyose turakiguhaye Mana nawe ugiye kuvuga ijambo ryawe nshiye bugufi ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru ngwino uvugane natwe kandi twumva twumvire icyubahiro kibi cyangwa ibihe bidashira byose tubisabye mu izina rya Yesu amen amen hari ijambo ry'Imana Imana yampaye rero kugira ngo twumve murabizi ko turisoma mu buryo burambuye kugira ngo mu by'ukuri twumve icyo ritubwira kuko iyo turi kumva ijambo ry'Imana iyo turi gusoma Bibiliya dutega amatwi tukumva mu by'ukuri icyo bishatse kuvuga turasoma rero mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohani igice ni cya 21 turasoma duhere ku mwa 15 turangiza icyo gice na magambo nyine asoza ubutumwa bwiza nk'uko bwanditswe na Yohana igice cya 21 duhere ku mwa 15 reka dusome mu izina rya Yesu umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu abaza Petero 3 ko amukunda nuko amaze kurya Yesu abaza Simoni Petero ati Simoni mwene Yona urushaba kunkunda aramusubiza ati ye mwami uziko gukunda aramubwira ati ragira abana b'intama banjye yongera kumubaza ubwa kabiri ati Simoni mwene Yona urankunda aramusubiza ati ye mwami uziko gukunda aramubwira ati ragira intama zanjye amubaza ubwa gatatu ati Simoni mwene Yona urankunda Petero abazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati urankunda nuko aramusubiza ati mwami umenya byose uzi kandi ko gukunda Yesu aramubwira ati ragira intama zanjye ni ukuri ndakubwira yuko ukiri umusore wikenyezaga ukajyaho ushaka hose ariko nusaza uzarambura amaboko undi agukenyeze akujyaneho udashaka icyatumye avuga cyo ni ukwerekana urupfu azubahisha Imana amaze kuvuga cyo aramubwira ati nkurikira Petero arakebuka abona umwigishwa Yesu yakundaga nawe abakurikiye ari we wari wariseguye igituza cya Yesu
basangira nijoro akamubaza ati data buja ninde ugiye kugambanira Petero abonye uwo abaza Yesu ati mwami uyu se azamera ati Yesu aramusubiza ati niba nshaka ko agumaho kugeza aho nzazira upfa iki nkurikira nicyo cyatumye iryo jambo ryamamara muri bene data ngo uwo mwigishwa ntazapfa ariko Yesu ntiyababwiye ariko Yesu ntiyabwiye Petero yuko uwo atazapfa ahubwo yaramubwiye ngo niba nshaka ko agumaho kugeza aho nzazira upfa iki uyu niwe wa mwigisha uhamya ibyo ni nawe wabyanditse kandi tuzi yuko ibyo ahamya ari by'ukuri ariko hariho n'ibindi byinshi Yesu yakoze byakwandikwa byose ngira ngo ibitabo byakwandikwa ntibyakwirwa mu isi iyi ni byo jambo tugiye kuvuga mu minota mikeya mu by'ukuri ni ijambo risobanutse ndetse bamwe muri twe twari dusanzwe turizi kubera ko abakunda gusoma Bibiliya abakunda kumva ubutumwa bwiza hari byinshi twamaze kumenya muri Bibiliya hari amagambo menshi twagiye twumva ariko icyo nababwira ni uko ijambo ry'Imana ridasaza ijambo ry'Imana ntabwo risaza ntabwo nta muntu urirambirwa iyo ukijwe by'ukuri ijambo ry'Imana urarikunda ye ukunda n'abarigabura ukunda ubutumwa bwiza ntabwo rero ijambo ry'Imana rirambirana oya ryarambirana ku badakijijwe ryarambirana ku badakunda Imana ijambo ry'Imana ryarambirana ku muntu mu by'ukuri wumva bitamufasheho ariko mu by'ukuri mu bakunda Imana by'ukuri mu basenga by'ukuri mu bakijwe by'ukuri ijambo ry'Imana rihora ari ryiza ijambo ry'Imana rihora ari rishya ijambo ry'Imana rihora rituryohera ni ikimenyetso cy'uko ukijijwe ukunda Imana ufite inzara n'inyota byo gukurikira Imana byo guhora usenga byo kumva Imana uyishaka ikintu cya mbere kiba muri wowe ni ugukunda ijambo ry'Imana gukunda ijambo ry'Imana gukunda gusenga gukunda iby'Imana gukunda kujya mu materano nk'uko mwaje gukunda abakozi b'Imana gukunda umurimo w'Imana gushyigikira umurimo w'Imana gukora iby'ijambo ry'Imana rigusaba ubwo ni nizo mbuto z'umwuka wera nicyo kiguhamiriza kwimura urugendo uri umugenzi ujya mu ijuru ariko igihe uzagera kumva ntugikeneye gusenga igihe uzagera kumva ntugikeneye kujya mu nzu y'Imana igihe kizagera kumva ntugishaka kumva ijambo ry'Imana igihe kizagera kumva n'abarigabura rwose urumva nta kintu bavuze icyo gihe uzaba uri mu kaga mwene data uzaba uri mu kaga gakomeye uzaba uri muri danje uzaba ufitanye ikibazo gikomeye n'Imana kandi ntabwo ari byiza ni ukuvuga ngo abana b'Imana turangwa no gusenga gukunda gusenga gukunda gusoma ijambo ry'Imana gukunda kuryumva burya mbamenera ibanga iyi si irimo byinshi iyi si irimo byinshi irimo amakuru menshi social media murabizi ahantu igeze ahantu kure ariko reka mbabwire abana b'Imana buriya Imana ibitureba bitugenzura kugira ngo irebe ibidushishikaje ushishikajwe no kureba iki mwene data mu gihe cya none ushishikajwe no kumva iki ndabizi amateleviziyo hose ahenshi arahari amatelefone areberwamo byinshi murabizi ariko ni ukuvuga ngo Imana ibiri kureba mu by'ukuri abana bayo dushishikajwe no kumva iki mu gihe nk'iki dushishikajwe no kureba iki Imana idufashe cyane niyo mpamvu rero ijambo ry'Imana tugomba kurikunda no kuri social media tukarikunda no ku byo tureba kuri YouTube tugakunda kureba ijambo ry'Imana tugakunda kureba abakozi b'Imana ibyo ni Imana ishaka ko tureba kenshi aho ngaho nahacho guhitamo niki kigushishikaje niki ukunda cyane reka mbabwire bene data iri jambo ndisoma impamvu uvuze ayo magambo ryanganishije aho hantu Yesu abaza Petero gatatu ngo urankunda undi nakamusubiza ati ndagukunda akongera akamubaza ngo urankunda undi nati ndagukunda abaje bwa gatatu Petero ngo ararakara
kubera icyambaza kenshi kandi ndi kumusubiza kubera iki ariko Yesu yarafite icyo ashaka rero bene data nagira ngo noneho natwe iki kibazo tukiganishe Yesu ari kutubaza ngo turamukunda Yesu ari kutubaza ngo se urankunda uramusubiza uti ndagukunda kuko nikavugane n'abakristo bakijijwe nikavugane n'abakiriye Yesu umwami n'umukiza w'ubugingo bwabo nikavugane nabo Yesu ari kutubaza ngo se turamukunda Petero ati ndagukunda ati ndagira intama zanjye aramubwira nyina mu ishingano akongera akamubaza Petero ati rwose mwami urabizi ndagukunda ndagira intama zanjye yarimo mu ishingano ni ukuvuga ngo iyo ukunda Yesu by'ukuri aguha inshingano kandi iyo ukunda Yesu by'ukuri haraha ashaka kuhagarara ari nayo mpamvu muri iyi minsi ya none nidusubiza Yesu ngo turamukunda tunigenzure tureko duhagaze mu nshingano noneho rero umwukanganishe noneho no kuri social media niba ukunda Yesu niki kigushishikaje mu gihe cya none kuri social media ureba iki umva iki niki uha agaciro niki uha umwanya umwanya kuko Yesu abwira Petero ati ndagira intama zanjye ni ukuvuga ngo umwanya wawe ugomba kumara mu murimo wanjye mu ijambo ry'Imana rero bene data aha ngaha iri jambo rishaka kudukebura niba dukunda Yesu twaramwakiriye nk'umwami w'ubukiza w'ubugingo bwacu hari ibigomba kugaragaza ko tumukunda ni ugukunda ibye ni ugukunda be kurangwa n'urukundo tugakunda ijambo ry'Imana waba ufunguye televiziyo wenda hari amakuru mashyashya bakubwiye ariko ibuka no kureba ijambo ry'Imana ibuka kureba ubutumwa bwiza niba hari ibyacitse abantu bakunda byacitse bene data niba mukunda byacitse akaba ariyo mukunda kandi noneho ntusubize Yesu ngo ndagukunda ukunda byacitse Mana igufashe niba ukunda Yesu birasaba ko ukunda n'ijambo rye niba rero udakunda ijambo ry'Imana niba udakunda kurisoma niba udakunda kurireba uvuga ko umwe aribwiriza niba udakunda kujya mu nzu y'Imana wibwira Yesu ngo uramukunda tubwizanye ukuri gukunda Yesu bifite icyo bivuga niba utitanga gukora imirimo myiza nk'uko twayiremewe ngo turabo yaremye turemeye imirimo myiza ngo tuyigenderemo niba udakora imirimo myiza gusubiza iki kibazo cya Yesu aza ngo urankunda bya kugora uramukunda gute niba hari ibyo wirengagiza gukora niba udafasha abababaye niba utagaburira abashonje ngo wambike abambaye ubusa usura abarwayi imirimo myiza turayizi turayizi niba utayikora mwene data gusubiza Yesu ngo urabizi ko mukunda byatugora Imana idusobanurire kuko iki kibazo Petero yabajijwe nitwe turi kukibazwa Yesu ari kubaza ngo turamukunda Yesu ari kubaza ngo turamukunda niba se tumukunda tubigaragaza gute kuba mwaje mu nzu y'Imana Imana ibaha umugisha nuko mukunda Yesu iki ni cyiza ibyiza tujye tubyita ibyiza kuba muri hano mu materaniro mwemeye gufata umwanya wanyu mukaza mukicara mu nzu y'Imana mugakurikira ibiberamo byose nuko mukunda Yesu kandi Imana ibahira umugisha rero Petero mu by'ukuri koko yarakunze Yesu nkuko tubizi yarwanaga ishaka nkuko mubizi yafataga iya mbere muri byose Yesu yarabibonaga ko arwana ishyaka namurwanira ishyaka ubu kuri isi hari abantu barwana ishyaka rya Yesu barahari hari abantu barwana ishyaka rya Yesu barahari kandi Yesu arababona marigre ibibazo marigre intambara bacamo marigre isi ukuntu ibabereye ariko muri iyi si nagira ngo mbatangarize ngo hari abantu barwana ishyaka rya Yesu
kandi Yesu arabibona kandi Yesu arabikunda. Yesu akunda abantu bamugwanira ishyaka, Yesu akunda abantu bahagara bakamwamamaza, Yesu akunda abantu bahagarara mu kuri, bagahagarara mu kuri bakamubaza ubutumwa bwiza, bagahagarara mu kuri, bagahagarara mu kuri bakavugisha ukuri. Nubwo isi idakunda ukuri, bene data, isi ntabwo ikunda ukuri, ariko Yesu we akunda ukuri. Yesu ni we kuri. Mana ishimwe. Bene data, iri jambo ni iridusaba ukunda Yesu. Ari kutubaza ngo se murankunda, tumusubize ko tumukunda kandi tunabigaragaze mu mibereho yacu ya buri munsi. Dukora ibikorwa rwose byereka Yesu ko tumukunda, tumurwanira ishyaka, tumwamamaze, tumwamamaze, tuvuga ubutumwa no mu bikorwa, cyane mu bikorwa, mu bikorwa no mu myifatire yacu. Yesu tugomba kumukunda hose, mu kumwamamaza, mu bikorwa byiza by'urukundo, mu myifatire yacu, mu guhinduka, mu gukiranuka, mu kwihana, mu kuva mu bibi. Buryo iyo wihannye ukava mu bibi rwose, ube wereka Yesu kumukunda ko ari uhisemo. Bene data, rero Imana ibahe umugisha kubwo gutega amatwi ijambo ry'Imana. Mwumvise ibyo Petero yabajijwe, mwumvise n'ibyo yashubije. Ikiganiro cyose mwagikurikiye, Yesu amuha n'inshingano. Ahubwo turagira inama zanjye bajya n'ubava ngo Yesu yakoze ibintu byinshi cyane, byinshi cyane, ngo n'uwabyandika ntabwo bitabo byawe nabikwirwa. Yesu yarakoze, Yesu yarakoze, na n'uyu munsi agikora, Yesu arakora. Tugomba kubyizera, tugomba kumwiringira. Yesu arakora. Yamaze gutanga inshingano zihaye abigishwa, bazihaye intumwa ze, yarabati nimugende. Yongeraho ikintu nakunze cyane cyo ngo dore ndi kumwe namwe iminsi yose kugeza ku mperuka. Yesu ari kumwe natwe, icyo tukizere. Yesu atwitaho, ibyo wacamo byose Yesu arabizi. Mwene data, garagaza ko mukunda, mukunde mu byo uvuga, mukunde mu byo ukora, mukunde mu buzima bwawe, ubigaragaze atari amagambo gusa. Oya, mukunde ibyo ucamo byose, ibyo unyuramo, ibikurwanya, ibiguhiga, arabibona. Wowe mukunde, ubundi umuheshe icyubahiro. Imana ibagirire neza, Imana ibahe umugisha. N'abazadukurikira nyuma kuri Kwizera Yesu TV, namwe Imana ibagirire neza. Twese dukomeze gukunda Yesu, dukunde ijambo rye, dukundane. Itegeko yadusigiye ibyo nabyo ni dukundana, tuzagaragaza ko tumukunda. Urumva, tugomba gukunda Yesu kubera ko Yesu nawe ibyo adukorera ni byiza. Reka dusenge. Mwami Yesu, turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza. Wabajije Petero gatatu kwa gukunda, Petero agusubiza kwa gukunda kandi umuha inshingano, kandi koko yaragerageje, kuko no mu ipfa rye yaguhesheje icyubahiro nk'uko ijambo ryabivuze. Kubera ko yemeye gupfa bamucuritse, avuga ati ntabwo nemera kubambwa nk'umwami wanjye, ahubwo ngiye muncurike. Urumva ko Yesu igihe Petero yaragukundaga. Rero mwami, bigaragara ko natwe iki kibazo kitubajije, niba tugukunda udushoboze, twambike imbaraga, tugukunde by'ukuri kandi tubishyire mu bikorwa. Tugukunde mu byo dukora, tugukunde mu byo tuvuga, tugukunde natwe ubwacu dukundana, kugira ngo izina ryawe rishobore gushyirwa hejuru. Urakoze rero, urakoze kuba abanyenatwe muri aya materaniro, urakoze kuba washoboye kuza mu nzu yawe Imana, urakoze ko n'abazakurikiranye mu butumwa bwiza nabo mwami Mwuka Wera azabashoboza. Twese ijambo ryawe tukarishyira mu bikorwa, twese tugakomeza kwamamaza mwami, kubera ko nawe ibyo dukorera ni byiza. Ngaho rero umugisha bene data, na bene data bazakurikiranywa nabo bahabwa umugisha. Twese mwami dukomeze kugukunda, kandi nawe turabizi kudukunda, kandi icyubahiro gikomeze kuba icyawe. Byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Yesu niwe nshuti yacu.